bonye matse nubwo twakinye ariko abagore ba Resiporo no badushimishije cyane kuko kuba twaye igikombe dusinze igitego gasogi ariko tutayirushije cyane kuko abakinnyi bacu ubona ko batari mu rwego rwo hejuru nka mbere hose noneho rero impamvu Resiporo ibonye kiriya gitego kubera ko Resiporo itwaye aya manota ariko ntabwo yakinnye bishimishije nkuko yasanzwe ikina mbere hose harabura abakinnyi bagura abakinnyi barokirite hama nyuma ikindi gihe bazagire bate bazabone kugira ngo bazahatane mu kindi gihe mwaka uzaza ngo yiho kwirebero umusaza we ngo manini cyane njye banyita kasongo ya sarupongo umunyoro nyakuri ntago ari ndi sarupongo aho ndi wagiye kuko buriya nta muntu ucirira imbwa nkuru buriya nta nubwo twari tunamuzi yabyitiraga Nyamirambo sarupongo waho ndi hari hari muntu ucirira imbwa nkuru ubwo rero twebwe icyo ikidushimishije rero tuzayirwaho nirira aba ni mugoroba cyangwa si joro ryose na rayo ni yacu tuzayirwaho sarupongo uko nayitekerezaga ntabwo ariko nyibonye kuko Resiporo mbonye ikoresheje imbaraga nayiruka kuzibonana niba ari ukubera yenda bwari uburyo bwo kugira ngo amagambo ya Kenesi yenda tuyashyire hasi yari yavuze nanjye numva yavugaga nkumva ni njye uri kuzana icyuya ariko ntacyo ubwo yenda amatsinda turayaburanye nta kundi nyine inyura ye nanjye ndayiruhutse ariko yandi nanjye gutegura ubutaha yenda nanjye ariko Imana izabimfasha amatungo ikintu cyabuze namwe abanyamakuru mujya mubaza ibintu mwakabonye ubundi ikipe yanjye abakinnyi umunani babanzagamo kuba baragiye bakansiga nkaba mbashije kugera ku mwanya wa kabiri muri shampiyona mu mwanya wa kabiri nkajya nkatwara n'umwanya wa gatatu mu cy'amahoro njye ndumva ahubwo ikipe yanjye ntakwitakoze